Ruhaya. Alo? Ye. Ni Ruhaya Antoine niwe muvugana. Nakumenye niwe si manager wa banki se? Mana none se ko mumpamagaye aya masaha bigenze gute? Ariko mana ntabwo uzi yuko se none se amafaranga rwose ave hehe muri ibi bihe koko? Umuntu ntaho yayabona rwose. Ariko se mwebwe nta kuntu mwatugirira za mpuhwe nibura mukadusubikira y'amezi 3? Ariko Ruha, ariko mana uko ko urareba ugasanga byashoboka gute? Reba ibihe turimo, ubucuruzi bwarahagaze, ubucukuzi, bizinesi zose zarafunze kubera ibihe turimo. Ubwo ko ntabwo mwatugirira impuhwe? Ubwo nta kawamugani rero ngo abafite bazongererwa, ngo hanyuma abadafite bazakwa n'icyo bari bafite. Nta kigwate nyine murayifite. Ubwo muzaze muteze nyine, niba muri iyi korona mwabona umukiriya, hanyuma nimurangiza mukuremo ayanyu, nta kundi byagenda. Sikiwe. Ariko ubundi nk'ubu ibyo ni ibiki koko? Ahantu babaye bato batita no ku bibazo by'abandi. Wa Mutesha? Ko mbona uzamuka nk'utabyutse ugeze. Have sha. Ugiye? We oya have, byihore utaninza kandi we nta n'icyo wamarira. Aha. Roza. Roza. Iki se Ruha? Shyiramo amafaranga hano. Yari uwanze akize. Shyiramo amafaranga njye kwishyura kuri banki. Bamereye nabi, manager amereye nabi. Uzi ibintu yambwiye? Shyira hano. Ariko se Ruha, ko ndeba warunguriye wariye karungu, ubusanzwe ntasanzwe umera gutyo, wabaye iki koko? Nari mvuye kuvoma. Mvuye kuvoma, nyitura ijerekani hasi, numva telefone ngo brrr, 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 nditaba. Bati ni hano kuri banki. Bati kudaheruka kwishyura, ni se ntabwo muzi ibihe uko byagenze. Ntabwo mwari mukwiye no kutudohorera nibura wenda hakazamo n'uburyo bwo kudufasha wenda tugasunika nibura aya mezi 3. Nababwira yuko twanagize n'ibyago, ko twagize ibyago tugapfusha umuntu, hanyuma utwo twari dufite tukajya kugutabara. Agiye kumbwira arambwira ngo ibyago byanyu banki ntabwo ibyishingiye. Ati iki? Ati iki? Yaranyirengeje. Nyamara wakubwira ukuntu iyo bashaka ko twaka inguzanyo ukuntu batubwira neza. Cyangwa ngo mbone ngiye nyishyuye, cyangwa ngo mbone nyishyuye. Aya nawe ikabya. Amafaranga noneho ndebe ko nakira iryano. Ariko se ugira ngo amafaranga ahari tuyatanze hasigara hera nta n'ikintu cyasigaramo. None ukaba umbwira ngo nindeke gukabya. None ubwo wari wiherekeje iki? Pfa ndi umuntu, ndi imbwa koko, nari umuntu w'umugabo kubera ideni. Sha, igisubizo ndakibonye. Igisu? Wareka wakabyara we. Ariko se Ruha, buri munsi ibibazo bizajya biza uhita ufata umwanzuro wo kwiyahura. Ariko nta nubwo ujya umenya, ntacyo uzi. We ntabwo uzi yuko kugira ngo umuntu apfe ari umuntu w'imbwa kandi yari umugabo. Humura wowe ntabwo uzapfa uri imbwa. Ruhaya se kari ihene, Ruhaya ni imbwa. Ruhaya ntabwo ijya iba imbwa. Cyocyora nyine nta kundi nyine wavuga nta kindi. Ese ngire nte? Ngaho se shaka umuti wa ririya deni nyine. Mbese urabona amafaranga yava he? Umuti wa ririya deni mbona ari ukugurisha iriya nzu yo ku muhanda. Ye? Ro. Ngo ngurishe inzu yanjye yo ku muhanda? Inzu nubatse ntarya kunyu, ntarya kanyama, ntaca akabogi. Ngo bariyo ngurisha. None Waretse noneho tukagurisha iriya nka, ko nayo yavamo amafaranga yo kwishyura. Ugize ngo iki? Ngo ugurishe iriya nka? Uramenye risubize iyo urikuye, ungurishirize indongoranyo. Nigurishe. Ugize ngo iki? Ngo wigurishe? Nigurishe nyine. Ugira ngo make baguha si nka harya turi dusigayemo angahe gusa? Amake yaba ari nka 400, 500, kandi yakemura ibibazo byinshi, ndetse ukongera n'ibicuruzwa muri butike ba aha. Ngo wigurishe? Risubize aho urikuye. Ngo wigurishe? Nta nubwo uzi ko abagabo muri iki gihe ari abibura. Wowe wigurishe. Ubona utarwaye mu mutwe ngo nigurishe? Akabi gaseka nk'akeza koko, ngo njye kwigurisha? None tukagutanga ku kiranguzo ahubwo, kandi wowe ntabwo wahomba kuko uracyarimo n'agasura karacyagaragara da. Ndakwiyamye, nta n'isoni, risubize aho urikuye. Tuza Roza, nkwereke ariko uko tubigenza. Ugira ngo njyewe nakwemera ariko yuko bakuntwara? Nanjye ndacyagukeneye reka. Ese uzabigenza ute se Ruha? Ngaho rucanga upfa kumbwira numve. Amakuru ukiruha? Sha, ndaho. Yewe, wari upfuye pe! Narinje kureba ko urimo uroroherwa. Yewe, ndabona birimo biraza. Urabona se ntarimo nkira? Ahubwo narinje kukureba. Kundeba Ruha? Cyane. Harya ntabwo ujya ubamo umukomisiyoneri? Reka reka, ako ni akazi kanjye. Ahubwo se mbwira Ruha, ufite inzu, ufite isambu cyangwa ufite inka? Oya, muri ibyo byose uvuze nta na kimwe kirimo. Ariko nyine ni imari kandi harimo agatubutse. Ruha, ngombwira se n'akarimo hakiri kare. Yewe. Sha, harimo agatubutse pe. Umwana w'umukomisiyoneri arabwirwa ariko ntashobora kuburara, ndabibonye. Reka nkubwire. Urabona nyine, urabona ndashaka kugurisha umugore wanjye. Umugore wawe Roza? Ariko se ubundi wawe uri muzima cyangwa urwara ibifukunyi, umugani w'Abarundi? Oya, ndi muzima rwose, nta n'ikibazo mfite. Reka reka. Ahubwo nyine ndashaka kumutanga ngo atazampombera. None se n'uwundi ko tubana nk'umuhungu na mushiki we, urumva ikindi cyaba gisigaye ari ikihe koko? Nshakira wowe umukiriya gusa. Aha Ruha, reka nzagerageze. Uwazabibwira Nzovu ko bashobora kubyumva kimwe, kandi Nzovu muri iyi minsi nta n'umugore afite, ndabizi koko. Ahubwo se ntubyumva we? Gira vuba, kora umuti vuba sha, gira vuba umugabo yibonera umugore. Gira vuba rwose. Ubwo reka mbe ngiye nyine. Uzambwira. Ntaribi, ntacyo nzabibwira Nzovu, ariko nanjye nzabanza ninyabyo ngerageze sha ndebe wanjye. Yewe Nzovu. Nzovu. Kubita mwana. Tuburanyeho pe. Byo turaburanye. Yewe. Ariko se Nzovu, ko wabuze cyane? Warabuze cyane rwose. None se sha wagira ngo biba byoroshye? Aho uzi kwibana wenyine. Sha, no kwimama nyine ukipapa nyine nta kundi. Ntuzi ko se yambaye nyine umugore yantaye? Ariko se Nzovu, wavuga ko ubonye igisubizo, mbese ko nyine ubonekewe? Igisubizo? Gute? Urabizi se Nzovu, buriya ngo Ruha agiye gutandukana na Roza, ayo makuru narayumvishije. Uzi ko buriya ngo basigaye ngo babana ngo nkagahungu ngo n'agakobwa. Kandi ikindi Nzovu, uriya mugore akwemera kubi, kandi urabizi Nzovu, uriya mugore akwemera byahatari, ndabizi. Be amata yaba by'amavuta. Ahubwo ejo ndajyayo. Nzovu, hari icyo ugomba kumenya, kandi nyine ntabwo ari ugupfa kugenda gutyo gusa, kandi urabizi nawe amata masanga ngo ntabwo ajya asabira nk'igisambu. Gute se, Kido? Nyine Nzovu, buriya kugira ngo ubutane bwemerwe hari igiciro Ruhaya na Roza mwumvikanye cy'uko hari ikizabanza gutangwa kugira ngo Ruhaya yemeze ubutane bwa burundu, nyine kugira ngo Roza umutwara nyine yamwegukane nta kibazo. Wenda azanshira miliyoni, buriya Roza twahuza kabisa. Ahubwo reka njye aho nari ngiye, ejo nzaza kureba nkubwira uko Mukara igiye kongera kugira ishyiraho yayo. Cyane uko nguko. Amahirwe masa, Nzovu we. Yego. Sha Nzovu, ntabwo nzi wowe rwose, uzajyayo nanjye mvayo hano muri aho. Bwakeye, Kido. Bwakeye, bwakeye. Amakuru? Amakuru ni meza. Ya. Rero Ruhaya, ntatinze, ashaka ko nanjye kuri ya mari nyine nakwihahiraho da. Ariko nawe sha, nawe ariko ko uri kidobye ubu ngubu, ibya Nzovu urabidobeje rero. Ese wamwihoresha koko ukamuharira? Reka reka, umugabo n'inkundi Ruhaya rwose, nanjye reka nigeragereze, mfite gahunda. Kiri aho ngaho mu nzu, ugenda wihere ijisho. Reka ndebe. Urayamasha, kaze nkwereke. Aro ni kuri RIB, nitwa Ruhaya, mfashe ikigabo kirimo kimuhohoterera umugore kandi kiracyari mu nzu. Nyamuna nimuntabare rwose. Haterwa kunange. Nyishyura ayanjye, ntabwo wayabonye. Ibyo washaka Ruhaya ntabwo rwose ntabwo wabonye. nkwishyura. Oya, nyishyura. Ruhaya, ntabwo nakwishyura rwose, umugore wawe yanze. Nyishyura, nyishyura. Ruhaya rwose, umugore wawe yanze, ntabwo nkwishyura, mbabarira. Uranyishyura cyangwa ntabwo unyishyura? Ubundi se kuri igicucu ubona koko Roza yapfa kunsiga koko? Hawa, nyishyura, gira vuba se. Ruba, reka nkwishyure, ngo wambwira nimero yawe. Umva, ni 07831303200. Gira vuba. Nabirangije. Buretse se kugenda, manze ndebe yuko yagezeho. Asani, ngaho nikigenda. Ariko Ruhaya, shaye ibintu ukoze. Genda se vuba. Uzabyishyura. Genda, wa muginga. Uzabyishyura. Sha uruhangiye kubwira Nzovu ko ari agatego mwaduteze. Oho, ntabwo ari mwebwe mwakiteze se? Buriya Ruha. Mwiriwe, Nzovu. Yego, bo ntabwo mpagarara hano. Kido yambwiye ko ushaka umuntu umvikana Roza akamutwara, nibyo yari kinzanye, kandi amafaranga uzi ko atarayombuza. Aha nta kibazo. None se mbigenze nte, Nzovu we? None se ubwo nawe kuza amahane duhoramo hano muri uru rugo nyine, nta kundi nyine, twararangizanyije. Ngaho aho bwinjira mu nzu murebe. Okay. Aro, ni Ruhaya wo mu migendo. Ii. Ni kuri RIB se? Nyamuna nimuntabare, nimuntabare, munzanire, muzane pandagare n'amapingu. Dore hano nsanze ikigabo cyantereye urugo, kirimo kiramuhoterera umugore rwose. Nyamuna nimubanguke mudasanga kincitse cyangwa kikaba kimpitanye. Rwose nimuntabare. Stop. Ese RIB ije mite? RIB ije mite? Mpereza ayo wazanye yose, nurangiza ugende, muvandimwe. Ariko se kuko Mbwira cyangwa se mpamagara abantu, mpamagara abantu. Oh! Roza araguhaye? Arayampaye. Okay. Ngaho gira bwangu. Ruhaya, ca. shahu, uzambona. Ariko iki se? Iriya mbwa ni Ruhaya, buretse uzambona. Iki ariko? Nzovu we, Nzovu we. Nzovu. Oya mani, n'uyabaye Nzovu, n'uyabaye n'ibisambo nanjye byacucuye. Nzovu n'ibisambo, n'uyabaye nanjye bacucuye, ni ukuri kw'Imana. Ceceka wa mugabo, ntutu ibintu bya magana byose abitwara. Nzovu we, nanjye rwose nizere ko utayabahaye rwose, Nzovu we. Nta muhase nyine avuga ko yatwaye 400,000, ntabwo wabashutseho. Nzovu rwose nizere ko utayabahaye. Mbega amafaranga yose badutwaye, Nzovu, nanjye bayantwaye, ni ukuri kw'Imana, Nzovu. Ahubwo Nzovu, reka nkwereke ukuntu bakosora umusega, sibyo Nzovu? Dukosora umusega kabisa. Ruho, ndakwemeye. Twagise wa mugabo. Reka None se ro ko muvuze induru ni iyi? Njyewe nabatwaye iki koko? Iki ni igisambo cy'ibyo amafaranga yacu cyariye. Njye nta cyanyu natwaye, nta cyanyu nigeze ntwara rwose data. Ibi bigabo ni kandi niyo naba nanagitwaye, ubundi ntimuri ibimara ngo bije ngo kwa Ruhaya ngo gutwara ngo umugore. Reka cyane. Ese ubundi mwashatse abanyu simwe mbaza, mwashatse abanyu? Ngo baje ngo kugura umugore ngo kwa Nzavura mama we. Ngaho se nimwongere munkubite noneho. Nzovu, nawe Kido, uyu muntu muramuhora iki koko? Iki ni igisambo, uyu ni umwambuzi. N'umwambuzi, ni igisambo. Uyaturiye Ariko njyewe amafaranga. igisambo Igisambo gute? kibi. Ngo umwambuzi gute? Ngaho nimusobanure, ni gute umuntu yambura abagabo babiri icyarimwe uretse kubeshya? Niba bikoze se? Mama we, ubwo rero ngo bari bahuruye, bari baje ngo kureba umugore ngo kwa Ruhaya. Ubu iyo ntahaba ntabwo basanzemo umushwanyaguje, ariko ubushyuhe mwari mufite, uzi ko bwateka ibishyimbo n'ingereko zabyo? Eh? Ngo ubushyuhe? Ubushyuhe se gusa, ko wagira ngo ni maguma yo mu birunga. Ngaho nimusobanure ukuntu ubu Ruhaya wanirwariye koko yabashije kubambura. Nyine Kanyana, nawe muganga, uyu mugabo Ruhaya yatubwiye ko umugore we ari ku isoko. Ubwo rero buri muntu wese akaza aje kumvikana n'igicuruzwa. Ubwo wahagera akakubwira ngo injira mu nzu, wakwinjira mu nzu Ruhaya agahita afata telefone agahamagara kuri RIB. Ubwo rero nawe natwe mu rwego rwo kwigura ayo dufite nyine twasigaga aho ngaho, namwe murabyumva. Nuko byagenze Ni rwose. umujura, iki ni ikijura. Gusa uyu ni igisambo Ruhaya. None se Kidobya, nawe Nzovu, nimumbwire, amafaranga mwamuhaye akoye nk'abakobwa bangahe? Oya, ahubwo se niba nansake nimuyansangana rwose munkoresha icyo mushaka, ariko muraza murabyiganira kwa Ruhaya ngo murashaka Roza. Ariko mwanturi mwe, ubundi uyu si Kanyana, uyu si muganga, bose ntabwo bakeneye abagabo iyo mugenda mukajya kubashaka? Rwose njye nimumbabarire, ibi byose nabitewe n'uko nta mugore nagiraga. Gusa ariko icyo cyambabaje ni kimwe, ni uko nawe n'uyu Kidobya kandi ariwe wandangiye isoko. Ubundi si ibi bibaye nari mukuzaniye, uyu si muganga nari muzaniye koko? Bantu mutihangana gusa. None se igihe naguhereye isoko ugatinda kumbwira ugatuma ano mahano, ntufite na telefone, ntiwanambwiye koko? Erega Nzovu, rwose ngomba kukurebera umugore ufite umutima mwiza, apana nk'uwa mbere. Ni ukumanza gushishoza, ntabwo ari kugenda ufata ibyo ubonye byose ngo urazana. Urabona umugore mwiza nk'uyu koko? Mana, heraza. Uraryoheje sha. Mwumvira mugende. None se hano ni mu misango y'ubukwe mugiye gutangira kuvugiramo? Aha se ni kwa nyogosenge cyangwa kwa so wanyu cyangwa kwa nyokorome? Muce hano mugende, mbabone mureba. Mugende se. Reka twigendere. Injiji z'ibitwa bibi gusa. Ko Allô, ni kuri banki? Ni Ruhaya Antoine Feridini. Harya mbarimo ahangahe mana? Ndaje mbishyure.